yako abinisire nko amaze kubivuga murayibona ko abayobozi b'uturere ndetse n'abayobozi b'ibigo by'abikorera n'abandi batumire bitabiriye ndetse n'inzego z'umutekano dushimira cyane abayobozi bacu turi kumwe aha ngaha nk'uko dusanzwe dufatanya urabona ko bitabiriye abakomeye mwasabye ko twatumiza kugira ngo tube muri iyi ntara inama yo kugira ngo turebe ibijyanye n'itegeko rigenga abakozi uko byifashe ariko birumvikanye abantu bahuye n'ibindi bitekerezo baza gukenera gutanga byaza kwakirwa nyakubahwa guverineri w'intara y'iburengerazuba banyakubahwa bayobozi b'uturere tugize iyi ntara nyakubahwa uhagarariye urugaga rw'abikorera uhagarariye amasendika y'abakozi uhagarariye rssb bayobozi b'ibigo batandukanye mugenderere baze basuhuze ndetse muraho nshimishijwe cyane n'uyu mwanya mbonye wo kugira ngo tuganire namwe muri iyi nama nyunguranabitekerezo ni inama dusanzwe dukora ku rwego rw'intara uyu munsi rero tukaba twari twashimye yuko yabera mu ntara y'iburengerazuba kandi mugenderere mbere na mbere mbanze nshimire cyane ubuyobozi bw'iyi ntara ndashimira kandi by'umwihariko mwe mwese mwitabiriye iyi nama y'uyu munsi bitewe n'uko intara iteye n'uturere tuyigize aho duherereye twumvaga bigoye ndetse turavuga ngo ariko wagabura n'ibice bibiri intara tukazakora inama ebyiri ariko dusanga biratugoye turavuga ariko se abantu bazabasha kugenda ingendo zingana kuriya baje muri iyi nama ndabashimiye rwose cyane mbikuye ku mutima nta nubwo natinya no kuvuga yuko mu nama twakoze mu zindi ntara iyi nama y'uyu munsi muri iyi ntara igiye kuba iya mbere ndashimira rero mwese mwitabiriye iyi nama y'uyu munsi kandi nk'uko biri mu nshingano za minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo inshingano duhuriyeho namwe mwese hari inshingano ikomeye dufite yo guteza imbere umurimo binyujijwe mu ihangwa ry'imirimo myinshi aho igihugu cyacu cyihaye intego yo guhanga imirimo 200,000 buri mwaka ibi bikaba bizagerwaho binyuze muri gahunda zitandukanye igihugu cyacu cyagiye gishyiraho harimo DPRS ya kabiri ari nayo ifite gahunda y'igihugu yo guhanga imirimo gukora umurimo twitabire umurimo PSF Federation de Secteur Privé ariko uburyo twifuza yuko abantu bose babimenya yuko hariho amategeko ndetse n'ibihano bihari bibigenga tukaba twumva yuko buri wese ufite uruhare mu gukoresha abana imirimo yabireka ku neza mbere y'uko bacibwa ibihano bitandukanye ndetse n'igifungo kirimo kubakoreshwa imirimo mibi cyane tukaba twumva rero abanyarwanda bose bari bakwiye kubimenya kandi twese tugafata ingamba zo kubyamagana aho umuturage abibonye hose akaba yatanga amakuru ku buryo bwihuse kugira ngo ibyo bintu bibashe gukumirwa hakiri kare.